akabugabuzwa bakavuga ibintu nka biriya urasakane ahubwo n'umuntu ufite ubwoba ariko njyewe n'umubyeyi bitakubuza kujya kwirebera umukunzi keza ko ntabonye wirukana mugenzi wawe polisi iri hanze ahangaha rwose ibintu ni ku murongo barabashoboye ubu ngubu ibintu ni ku murongo imbyaro waryama akunda uzamenye gute ko mukunda uzamenye irya ariko mukunda by'ukuri nika ntakubuze iri niyo ryo habara musigaye mu bana muri uyu mujyi wa Kigali mutembera mu hoteli yose nirwa nkora ubu komisiyoneri rwose waranyishyuye ubu se uragewe ukeneye amafaranga ntanga ngo waragurishije ufite ikihe kibazo washyizeho kugira ngo mbe igicucu gusa kigenda kibirebera ya urampe muki nguhe mukirikiye urampe mukiye wowe nagusabye ntandwe nagusabye cyari kiraka nagombaga muri kiraka sindusha amafaranga ubundi none se niba nakuje amafaranga urashaka wese nabikoze nk'umushuti wanjye nawe ariko se ubundi tubikemure wifuzaga ko wishyura ngaho ibyo nyakuhereza umve mbere umva nkubwiye dia umva nkubwiye mbwira amafaranga ushaka kwishyura ugiye mve mu maso ceceka ngwino tubivugane hanze tuvugana si simuzi simuzi mbara usohoke hano tubivugane umva de mbabarira ntacyo njya kuvugana nawe nagutumye gushaka nk'umukomisiyoneri gushaka kugura imodoka hanyuma umpamagara ngo wabonye uyigura naranje kuyigurisha ikibazo ni iki abakobwa b'i Kigali ni iki abakobwa b'i Kigali uziko musetsa ubona kagiye ni umukomisiyoneri umpamagara ndyamye wanjye none ikibazo ni iki kibiri urampe mukiye pe mbikubwiye umva uranampe mukiye kandi urumva mu buzima bwanjye ubu ni ubusazi ni ubusazi ndaza kugusobanurira unye devu uravuga ngo ni ubusazi kuba waragiye umve kuvuga ngo ugiye kunshakira umuntu ungurira imodoka icy'ingenzi ni uko ngenda abonye uyingurira hanyuma ndi kukubaza nk'umukomisiyoneri wagombaga kwishyurwa ngo ahe nyaguhe njyewe ni komisiyoneri wansabye serivisi devu va mu buzima bwanjye nicyo nakubwira ntagukwiye kwinjira mu reka ngende uzambona urumva nkubona se kukuriya uzana na deve sheri urakoze Joseline Joseline Wino hano Joseline Naje niko nta calculatrice ufite ngo ntize ngire ibyo nikorera hano calculatrice yikise kano Je suis un peu plus de temps.
niba nenda kugufasha. Mabene hari ikintu naraye ntekereje. Niki kiza? Ko ugiye gufungura ubwo bucuruzi bwawe, wajya nkufasha. Nanjye wumva ndimo ndakorana na sister wanjye, niyo wajya mpemba 30,000 byonyine, akumva numva ndimo ndakorana nawe, nanjye nkagufasha. Kuki? Nyine nkajya nkufasha mu kazi. Ariko Joseli, uba hari ngira ngo wibeshye ko nibagiwe amafaranga wanyibye. Eh? Sibyo ko byarangiye kubizana. Erega nta soni. Ubu ngiye ngufate nkushyire mu mafaranga yanjye noneho ujye kuyakiniramo uwo yakuremo uko wishakiye. Hasonere kugatinya uko ukabivuga. Ubundi si ubwo ayo mafaranga yawe wayamaze ikira. Ejo bundi amafaranga nikuze yaguhe ngo ujye kuguramo ibyo kwambara, ntabwo wahisemo kujya gusuka ibi bintu mbona bimeze nka bya bindi mbwa zambara mu ijosi. Ibi ngibi ntabwo uzi ko ari sitire y'abakobwa b'inkumi nyine igezweho, wagereka kwigiraho umuntu w'umunyakiri. Urumva nawe uri umukobwa w'inkumi ishyiraho ibigezweho. Wananiwe kuguramo akenda utwenda twiza ngo wambare ndebera ibintu wambaye, cyangwa se ngo uyafate unayasevinge uzagira icyo uyamazemo kizima ujya gushyiraho ibyo bintu bimeze nk'ibyo basaze. Umva, nta bufasha bwawe rwose bw'amafaranga nkeneye, icyo nshaka kumfasha. Ujye unjyanira Beni ku ishuri, umuze umumenyere buri kimwe cyose ashaka umugaburira umwiteho. Ntabwo amafaranga bwose ubwibagirwe kandi nawe uriyizi, urabizi ndakwizeye turavukana. Beni njye ndumva n'ibyo bintu wabishakira umukozi. Ubu koko ubungubu urumva njyewe ibyo bintu binkwiye. Ubungubu kujyana umwana ku ishuri, kumuzana, kwirirwa nkuba amasafuriya, guteka, kugira ne gukoropa. Beni ibyo bintu washatse umukozi. Urumva koko bitandushya. Ibuka ukuntu inzara zanjye naje ari nziza ari ndende, none dusigaye twarapfunyaga ariko ukuntu twabaye tugufiya. Zicikagurika buri kanya. Yewe, rwose humurire. Guhera ejo umukozi ndamushaka, rwose humura. Siwumva. Tinda nakunda. Mirza. Hanyuma nawe mu gitondo, ujye gufata itike. Usubire iwanyu mu cyaro, ugende aho batakuba amasafuriya. Sibyo mama? Rwose nta umukobwa w'inkumi nkawe nziza yavunika. Urumva se ubundi wajya gukuba amasafuriya ute? Wigire mu cyaro rwose niho hatuba amasafuriya yo gukuba, hanyuma bariho ujya gutereka inzara. Ahapi ntarebe ubwo ngubwo nzajya mbikora wa mugani n'umukozi ushobora kuzana gaspillage hano mu rugo, hanyuma nzaza nkakora akazi ko mu rugo. Mbese ko nta kibazo, nta kibazo nzaza nkakora. Ubundi ntacyo bitwaye. Nasubwa ibyo ngibyo byo kugufasha mu Beni. Urabitekereza hano? Njye numva hejuru wiri uhari icyo ukaza. Beni, ariko nukubitekerezaho nta kibazo pe. Koga baragwira. Karame. Sena ntagurahisha. Ngiye guhisha nari nyetse inyama ariko inzu zisa n'izahiye nkahita nshyiraho ibintu. None se ahubwo umva nkubwire. Wanje buriya nkatungaye nkaba nkaba nirira. Mbona uko zimeze. Kandi. Nziza. Tumwe usumira akazi. Kamanyo. Uzi guteka inyama zikaryoha ko nari nsanzwe nzizi. Kandi gushyiramo inyanya bidashiriye. Ubwo se wariye se? Utari nawe ngo ukomeze imbere. Wenge. Ndarya maze guhisha ngo kamera kirarya ari gukora mu
urumva nasangiye na boss wanjye ko meza muri koko kandi bishyiramo inyanya bitarashirira ariko kamara bagira kibyo kugira ngo kumva ufite ideni ideni se nacyuzo kacyamo inyanya wambwira nta kibazo aro bite muhi ndi gatari nukuri biragenda nyine ngenda kirahinda tumeranye neza pe pe kuzatureba ahubwo ndi mva muhinyi nshobora kumfasha ikintu namaze kumenya ahantu nikuze ari ariko inzira yo kumugeraho biragoye cyane kandi bivuga ko afite n'amafaranga menshi rega twanapasura 50 ariko kigakemuka ikibazo nyine nagira ngo uhite umfasha wowe uyu mujyi uramenyereye kunduje ugende umunshakire nurangiza ibindi ni ngiye bireba wamukura hehe ndetse mwana ko ngiye mukeneye byihutirwa baza ngaho ngira inama we nakora iki iyo nama ni sawa ewani kandi biramutse bigenze gutyo nta n'umuntu wabimenya yewe sawa ninza mu mujyi tuzavugana sawa umunsi mwiza umva basi nkubwira wa munyamakuru sibyo reka basi wowe wenyine mbibwira ariko wenda tureba ukuntu nyine umva nkubwire basi urakubigira ibanga sibyo nyine gufungwa byo byabayeho sibyo gufungwa byabayeho ariko byari iminsi mike urumva ibyo n'ibibazo by'umuryango na ariko biraku impamvu nyine turi kuvugana n'umuntu uko byakemutse ubundi hanze sibyo ahubwo nyine wareka twivugira ku by'indirimbo ariko basi ukabigira ibanga rwose mbabara niwe mbibwiye